kongiye kubasuza abakunzi ba Diruke akani kakanya tubagezaho amakuru acukumbuye kandi yizewe mutasanga ahandi. Kuri uyu munsi tugiye kugaruka ku kibazo cy'abaturage bagituye mu manegeka bari guhura n'ibiza badafite aho bahungira. Reka tubanze tugaruke ku mvura yaguye mu mujyi wa Kigali tariki ya 19 Nzeri 2023 yahitanye abantu ndetse ikangiza n'ibintu. Nyuma y'ibyo biza umujyi wa Kigali wakoze ikiganiro n'itangazamakuru habazwamo ibibazo bitandukanye ndetse habazwamo n'ikijyanye n'iyimurwa ry'abaturage bahuye n'isanganya aho bagomba kwimukira. Uyu ni umunyamakuru ukorera kimwe mu bitangazamakuru bikorera i Kigali wabajije icyo kibazo. Ikibazo mfite ni ikijyanye n'imiturire. Ubu tuvugana abaturage batuye mu kagari ka Ruhango mudugudu wa Kanyinya barimo barimurwa, barimo barasabwa kwimurwa, ni naho habereye biriya biza byahitanye uriya muryango. Ariko mu by'ukuri bagaragaza ko ntago bigeze bateguzwa, nta n'amafaranga bafite yo kuba wenda bavuga ngo bafite abantu bagiye gukodesha. Baribaza ese turerekeza hehe, n'itangira ry'amashuri ririmo murumva ko ari ikibazo gikomeye cyane. Ese aba baturage hari icyo bateganyirijwe cyangwa se hari ihumure mwabaha, wenda ryo kumva yuko atari ukumva ko ntaho bagiye, ahubwo umujyi wa Kigali cyangwa se n'akarere hari icyo babateganyirije, ko ubwabo urabona ko bameze nk'abataye umutwe, ntaho bafite berekeza, kandi ni ibintu byumvikana. Nawe umuntu akubwiye twageze mu gitondo batubwira ko bahawe gahunda yuko saa sita bagomba kuba bimuwe, turibaza ese aba baturage niba bahawe gahunda yo kwimurwa saa sita bakaba bamaze kugenda, kandi kugeza aka kanya ngira ngo dukubutseyo batangiye kuzana ibikoresho biza gusenya ariya amazu, turibaza ese abaturage niba koko guverinoma y'u Rwanda ikunda abaturage kandi tukabona ko nta kidakora kugira ngo umuturage abeho neza, ese abo baturage aka kanya barerekezwa hehe? Ese ko no kubona inzu mu mujyi wa Kigali ari ibintu bigoye cyane cyane ku bafite imiryango, hari icyo mugiye gufasha abaturage kugira ngo babashe kubona uko babaho? Murakoze. Ngira ngo mwumvishe ikibazo yabajije kijyanye n'ibyo bagomba gufasha abaturage bahuye n'ibiza. Igisubizo yahawe mu by'ukuri ntabwo gisobanutse neza ngo abaturage bave mu rujijo bamenye aho bazimukira. Mbere yo kugira byinshi ntivugaho, reka tubanze twumve Rubingisa Pidance, umuyobozi w'umujyi wa Kigali, uko yasubije icyo kibazo. Avuze ku biza byabaye ejo muri kagari ka Ruhango mu murenge wa Gisozi muri Gasabo. Abantu ntago bategujwe twabwiye ngo nibimuke cyangwa hasi ko bimeze, kuko twakoze ubukangurambaga igihe kinini kandi twabikoze tubigambiriye kugira ngo umuntu wese amenyeshwe ko ahantu ari, nubwo turi mu gihe cy'iki ariko imvura nigwa hazagira ikibazo. Nibyo mu mezi yo mu kwa gatanu hari abo twatunguye muri ya mvura mu kwa kane mu kwa gatanu, ariko dutangiye ubukangurambaga byari kugira ngo tubwire umuntu tuti wowe utuye ahangaha muri Ntora hanaha cyangwa se utuye muri Nyabisinda hanaha, uri umuntu ukodesha cyangwa uri na nyir'inzu, nyaboneka itegure. Mu kwitegura rero habamo kwimuka, habamo gushaka n'aho abana baba bagiye kwiga, ariko byumvikane ko n'uwatinze, kuko nibyo twabonye muri Ntora hariya muri Ruhango, ntago mu by'ukuri ntago batunguwe no kuba basabwa kwimuka kugira ngo bakize ubuzima bwabo, ahubwo reka mbyite ko batinze, imvura rero yageze hasi. Byumvikane banyakubahwa banyamakuru badukurikiye, rwose ibyago byatuguriye nimugoroba nk'inzego za leta ntago twakwemera kubyongera kutubaho. Ubiteganya gihe ryavuze ko muri uyu mugoroba hari bugwe imvura irimo ni nkuba n'umuyaga mwinshi, hariya nubwo twagize ibyago akagira n'abaducika, ariko hari n'ahandi amazu yaguye byabaye ahantu muri za Gitega, hari ahandi amazu umuyaga wayatwaye. Ntago rero bigarukira gusa ku kwimuka, n'ugumya ahantu runaka hadafite ikibazo mu rwego rw'ubuhaname cyangwa se ashyira ubuzima bwe mu kaga, arongera akibutswa kureba inzu ko iziritse, arongera akibutswa kureba ko nta nkuta zanyuye amazi ishobora kugwa, kabone nubwo urebesheje ijisho ushobora kubona inzu iteretse ahantu heza. Ariko hariya Ntora ihumure ryo turakomeza tukaritanga, ndetse no kureba imibereho y'umuntu kugira ngo ushobora kugira icyo yafashwa, hari byatangiye no gutegurwa bafashwe. Mu by'ukuri niba mwumvisha igisubizo umuyobozi w'umujyi wa Kigali yatanze, ntabwo avuga neza icyo bari gufasha aba baturage bakiri mu manegeka.
ubuyobozi bwo buribanda ku kuba bwaraburiye abaturage hakiri kare ngo bimuke bave mu manegeka. Ariko nkanjye Madina ntabwo niyumvisha ukuntu umuntu ashobora gufata ubuzima bwe n'umuryango we ngo aburekere mu kaga bireba kandi afite ubushobozi bwo kuba yabuhungisha. Nyuma y'icyo kiganiro n'itangazamakuru hari inkuru yasohotse ku kinyamakuru cy'Ijwi rya Amerika. Iyo nkuru ivuga yuko abo baturage batuye mu kagari ka Ruhango mu murenge wa Gisozi kugeza n'ubu ngubu batarabona aho gutuzwa. Bamwe ngo bari mu mashuri ya Yerika. Reka tubanze twumve iyo nkuru yatambutse ku Ijwi rya Amerika ku munsi w'ejo tariki ya 22 z'ukwezi kwa 9 muri uyu mwaka wa 2023. Iki cyemezo cyafashwe mu buryo bwihuse kirareba abaturage batuye mu ngo 700 ubu zifatwa nk'iziri mu manegeka mu mudugudu wa Kanyinya mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, kije nyuma y'uko abantu bane bo mu muryango umwe bahitanywe n'imvura yaguye mu ijoro ryo kuri wa gatatu. Abaturage batuye mu ngo 700 bari bacumbikiye mu mashuri ya Yerika mu gihe bagishakirwa aho bimukira. Bake bari bahari bari biganjemo abana, bigaragara ko ababyeyi babo bari bagiye gushakisha imibereho. Abaturage basabwa kwimuka, abenshi bagaragazaga ko batunguwe. Cyakabye kizima nuko nge numva kuhita bafata umwanzuro wo gusenyera abantu utari ngombwa. Saa sita ngo tugomba kuba twavuye hano. Ubu aka kanya wewe wakubwiye ngo wimuke wakwimuka. Ikintu leta yavuze ntabwo wacyanga. Kandi ahantu duteye niba hari ibiza koko kwimuka twakimuka. Ariko niba duhigiye, ubu aka kanya wewe wakubwiye ngo wimuke wakwimuka. Badije cy'ukwezi twitegura. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Rubingisa Pidance ari mu bazindukiye ahacumbikiwe abaturage. Ijwi rya Amerika yamusanze aho abaturage bacumbikiwe, yavuze ko bihaye iminsi ibiri abatuye mu manegeka bose bamaze kwimuka. Twaje hano ngo turebe uburyo twakwihutisha gahunda yo kubimura, kuko twari twarabaganirije ngo bagerageze barebe ukuntu bakwimuka hatagira ibiza bibasanga. Imvura yaje rero, igihe cyayo cyageze, yaje ari nyinshi. Mwadusanze turimo turagerageza ku buryo twabafasha ngo bimuke hatagira undi wongera kuducika. Ariko saha gusa tugenda tugira n'ahandi hirya no hino aho twamaze kubona ahantu hashobora kuba hari ibibazo. Gusa Gasabo niyo ifite henshi cyangwa se hanini hano muri Gisozi n'ibice bya Gatsata. Hanyuma hano abaraye bavuganywe mu byabona ariya amazi, murabashyira he? Murabafasha gute? Twagerageje gushaka aho tubaraza mu mashuri ya hano kuri Yerika, turabafasha kuba ifunguro n'ibibafasha byihuse. Noneho bahabwa n'ubufasha bwa mikoro y'amafaranga kugira ngo bihute bagende bajye gushaka aho bacumbika. Abenshi muri bo bageze kuri 80% n'abapangayi. Ibyo biranihuta guhita bashaka kandi bapanga. Kuva uyu mwaka watangira, umujyi wa Kigali wasabaga abatuye mu nzu z'amanegeka kwimuka bagakiza ubuzima bwabo. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali yabwiye Ijwi rya Amerika ko imiryango igera ku 70,000 yari yo yasabwe kwimuka mu ntangiriro z'uyu mwaka. Imiryango igera ku 4,300 yamaze kwimuka uhereye mu kwezi kwa 4, ubu bakaba basigaranye imiryango 3,000. Mu mpera z'ukwezi kwa 8, ikigo gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda cyatangaje ko imvura y'umuhindo izaba nyinshi mu bihe biri imbere. Ibi byatumye umujyi wa Kigali wongera kwibutsa abaturage bari basigaye batimuwe kwihutira kuva mu mazu yabatezaga ibyago. Gusa benshi muri bo ntibafite aho bajya. Abimuwe mbere baragaragaza ko imibereho itaboroheye. Baje batwimye batubwira yuko bazadufasha bakadukurikirana nyuma yo gusenyerwa, tukaba twahabwa amafoto twari duhabwa buri nyuma y'amezi 3 amafaranga y'ubukode. Ari hanyuma nyuma y'igihe runaka nk'amezi 6 bakaba bazadushakira ahantu ho gutuzwa. Ariko ikintu kibabaje ubu ngubu, ibyo badusezeranyije byose nta na kimwe kigeze gikorwa, kuko abantu barababaye cyane, nta bukodi bafite, abantu barasohoye mu mazu. N'ubu tuvugana ngiye mvuye hari ahasenywe, nabo nari ntoya. Abantu ababyeyi bari hanze, abana bari hanze, ubuzima bumeze nabi cyane. Kandi mu by'ukuri tugerageza gukora follow up twa ubuyobozi bw'umurenge, ariko nta kintu gifatika batubwira. Si umujyi wa Kigali usaba abatuye mu manegeka kwimuka byihuse, kuko mu kwezi gushize ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu bwatanze iminsi 14 ku baturiye umugezi wa Sebeya yo kwimuka byihuse kugira ngo imvura y'umuhindo itazahabasanga. Mu kwezi kwa 5 uyu mwaka, imvura yaguye muri ako karere ka Rubavu yasenye inzu nyinshi ndetse itwara ubuzima bw'abaturage bagera kuri 30 bahitanywe n'umugezi wa Sebeya wuzuye ugatwara inzu z'abaturage, mu gihe hari abandi batwawe n'inkangu zibasenyeye. Kugeza ubu sibyo amafaranga leta itanga ngo abaturage babone aho bakodesha byihuse. Leta ivuga ko abari basanzwe bafite ubutaka batazabwamburwa, ahubwo bazagena icyo babukoresha. Ubundi umuntu uvuye aho ntabwo atakaza ubutaka bwe. Icyo dushaka gusanuka ngo ahubake inzu ifite ubudahangarwa kugira ngo idatwarwa n'ibiza. Ibyo nabyo twabasobanuriye. Akaba hakurikiraho kugira ngo noneho
amazada akomeye aveho rushaka kuduca muri myaka aba yasubirayo ibyo rwose nibyo tugomba kwitwararika kandi tugafatanya bigakorwa ufite inzikanyakanya we yemere ko yayisana akayikomeza ku buryo haraho bishoboka ariko hari naho uvuga uti inzu nubwo ikanyakanya n'undi wayishyize ahantu hari ubuhaname burenze 50% hatakagombye kuba haturwa iyo rero turambwira tuti yivaneho gusa batishoboye bo babwirwa ko bazagenda ubakirwa buhoro buhoro nubwo nta gihe ntarengwa cyatanzwe asumta kaboyi ijwi rya Amerika i Kigali nyuma yo kumva iyo nkuru yasohotse ku ijwi rya Amerika reka tugaruke nanone ku by'ubuyobozi buvuga ko buba bwaraburiye abaturage ibyo ndabyumva ariko hajye harebwa n'ubuzima bw'uburirwa niba hari icyo afashwa agifashwa hakirikare ibyo biza bitaramugeraho kuko niba arategujwe kuva muki ndavuga igihe cy'izuba imvura ikabigeza ubwigwa atarimuka nuko nta bushobozi abafite bwo kuba yakwimuka cyangwa nanone tukareba no kuri ubwo bukangurambaga uburyo babwarakozwemo niba bataregereye abaturage inzu ku yindi ngo babanze barebe niba koko nabo bafite ubwo bushobozi bwo kwimuka cyangwa se ntabwo bafite ngo barebe icyo gukora nibaza ko iryo ryaba rikosa riri kuri Leta ya Kigali reka none twongere dusabe Leta ya Kigali kugira icyo ikora kuri iyo miryango igera ku 70,000 igifite ubuzima bwabo mu kaga cyangwa se itaramenya aho yerekeza ubuzima bwabo Leta n'umubyeyi niko uko ishoboye itabara abo baturage ngera ari Madine Umutesi nk'ibisanzwe icyo mbasaba ni ukomeza gukora subscribe no gukora kuri nzogera kugira ngo amakuru yacu mujye muyabonera ku gihe.